Urugamba rugeze mu mahina, warurwanya uruhereye mu misi. Iminwa y'abadukwenaga. Meze mani. Ubu ubukandagiyemo he wana? Shamba comokeye pfinde kwisurira icyana nyine na. Ibyo byana byanyu sha, ibyo byana njye njya numva. Nabyibyana nabyo mani, ubuse mu ma weekend wakwamira amahoro. Reba nk'ubu uvuye ipiri yose, manzi urebe iri zuba, ubu ngo ugiye kureba. Ese nuko mutajya gusura icyana, muri kugiye kuri iri zuba? Kuri robine ko hariyo amazi yo kunywa n'imwe, mu rugo twanayabuze mwana. Izuba ryatwishe. Ariko si ugifite urugendo, ubwo urumva twahuza. Komaho agapfusi mani, umenye ibye buri muntu. Buriya muri iyi si buri muntu agomba gukina izi. Bazagufunga amazi. Aya. Umunsi napfuye uno munsi mwana ufite sename baza blues arabizi nabigikara arabizi, baze nk'abavuga nkaha bapfutse nta n'umwe ubagana, bagiye mu ishyamba sha babuze umwanya barunama, abandi bakobotse mu biganza mwana wese bonde niki kiba nanjye napfa ngira mama. Reka ngutere story. Reka rero. Hari umutipe ugiye kuza kunsura. Ubwo se wa mutipe nuwahe? Ehe, ni chéri wanjye nyine, nabireba. Ubwo se Kamana nzamukubwira, gusa urashaka kumumenya? Ngomba kumumenya. None nta nzaba nzi gutera amazi. Agoko, ubwo nzaba mbimenya. Muzaba bimenya nyine nanjye. Ntihagurukire njye kuba nitegura umushyitsi, nawe uri koza ibyo byombo. Aha, nanjye reka nigendere niyo. Gaho kaba ni inkono y'ipafi tusaba ingufu yaba umucyo mukuru, inzara n'inkuru n'ibigezi bukuru cyane iyo mu ngunguru, aho umwana arira nyina we ntiyumve, niho nageze ubwo numva agenda atuje. Ujya gusura mushiki wawe? Ninde mushiki wawe? Se bebe kuhagera ko abashyitsi bakinjira. Aha. Ariko wari umeze? Shana biturebye ibintu biragenda. Ariko wari uvuzeho. Ni akazi kenshi mani. Akazi se katuma wibagirwa chéri wawe? Nyine kubera muri rwa ruganda nari nsigaye narashinze muri iyi minsi, abakozi babaye bake, ngo hamwe ngira gutya nkinyuriramo nkikorera nyine. Narakubuze kuri phone, ubwo sinzi ibyo uba uhugiyemo. Mani, kubera akazi kenshi na phone tujya gutya tukazikuraho nyine. Impamvu zawe. Asa nari nkukumbuye. Njyewe? Ehe, ni danger tu, ntabwo warusha mani. Ubwo nagiye kuguhamagara ngo uze unsure, bigeze hehe? Ariko urabona nyine nanjye ko nagize gutya ngikubita agashyi nkibwiriza. Ubwo ninjye usigaye? Oya, ntabwo ari uko usigaye, ahubwo ni ukugira vuba mukaganza. Vuba nyine ntagutinda. Ese chéri, hano hantu ngomya mwakira abashyitsi? Ese nyine ibihe bimeze? Ese bebe kuwajya usohoka ukajya aho? Aha. Bimeze chéri ko nari mukumbuye se mwana wampaye kiss? Nta kibazo ariko. Uzi urukumbuzi uburyo rwari rumereye nabi. Witondere mushiki wanjye. Yesu! Za hepatite B na za coronavirus n'ibindi. Izo nazo ndwaye ji. Utongere. Ese mufite icyuma gipima basi ngo mubwire ko nazo ndwaye? Witonde ba. Ah ah. Kirakuvangiye mani kiriya Ako gisaza chéri uriya niko cyawe. tumutura. Burase muramutetse cyangwa muramworoye mani? Oya, turamutetse. Yesu! Mbese ubona harataniye n'itungo mani. Njye ntabwo nzagaruka hano mani. Chéri uzihangane. Ahasigaye uzajya unsura, niwanga tuzabivamo mani. Tuzapoesha tubyihuse. Uriya musaza wa umva. None ngiye ubwa ubundi se ubungubu nijya bwakabiza usara itagaruka mwa. Ntawe nagaruka. Kanere mani, kanere basi ko kwitama. Ajya rubihera. Rubihera. Nakora bishyize ahantu. Arambangamira bya hatari mani. Mba naje nitangira. Ahubwo njye nzajya niyizira iwawe. Wowe uzajya uza mani. Njye amahudu ni abasitari gusa, ntabwo ibintu by'ingenzi. Ari igihe wajya kubona ukabona kirongeye kiragarutse. Se twizere ngo ntabwo kiri buze mwa. Wenda ntabwo kigaruka. Noneho ko nkagukubite k'ubwenge. Ari igihe wajya kubona ukabona kiragarutse. Phone yawe sinzi. Phone yanjye nayo babonye. Aho ubona kuza gushaka ibintu ariko turi kwiganira. Ese ngirente mana yanjye ngirente. Utisanzuye neza. Wajya kwiyakira hakurya hariya muri uriya mujyi muri ya bare bita Rayiti, nta kuntu twagira gutya. Nyine urabona hariya epfo muri Nyagahita hari ahantu nabonye akabare gasa nka ariko ntabwo nyine ni bare za feke nyine, ariko mu rwego rwanyu kubera mutuye mu cyaro, twebwe abari mu mujyi nyine twe tujya mu zirenze ziramana, ariko ndabona mu ikofi hashobora kuba harimo akantu. Amafaranga tuba tuyafite, tuba twarayakoreye mani. Jesus is Lord! Jesus is Lord! Ahubwo reka twicomokere n'ubundi twigende. Ntabwo mbizi. Elite. Yes man, iravi bimeze bite se? Ah, nguri muri right bare Nyagahita. Ninzugurira kandi. Yesu! Ah, ndaje man. Sawa sawa sawa. Yola yola, muri kumwe na Dusengimana Bebe Emmanuel cyangwa se Bebe Cool. Kora subscribe kuri Baby TV Rwanda nukubona ibintu bigezweho biri muri guys. Yola yola, niradukunda JPJ, muve kora subscribe kuri Baby TV Rwanda, ni muri guys, film zacu niko zikoze. Ni niyo nkuru Ravi. Yo, wanyita Mugisha Olivier, ushaka gukora subscribe kuri YouTube channel yacu Baby TV, ukajya no kuri Mimuri Guys na birenze. Amazina yanjye ni Ibyimana ivuze Deogratias, ariko muri filime nkaba nyina nzi ku izina rya Kombozi. Abadukunda mwakoze, ciao ciao. Ela, mbona amazina yanjye Tayeshi Benjamin, aho kuri filime nkoresha Pazo, ushatse mwakora subscribe kuri Baby TV. Action. Subscribe.